nongeye kubasuza abavandimwe, mbifuriza amahoro y'Imana. Nk'uko mubimenyereye tujya tuganira ku byigisho byo kwitungira amagara mazima. None ubu tugiye gutangira uruhererekane rw'ibyigisho bigufiya bifite umutwe uvuga ngo kosora. Hari utuntu twinshi tugenda dukora nabi mu buzima bwo kwitungira amagara mazima, tugiye kujya dukosora akantu kagufi ariko kangombwa mu buzima. Ubwo rero nkaba mbararikiye kutazacikwa n'urwo ruhererekane rw'ibyo byigisho, nizera ko bizabafasha kandi kutubwira uko mwabyumvise, ibibazo mufite bizatuma turushaho kubitunganya neza. Nk'uko mubibona rero, ibyigisho tugiye kujya twiga bizaba bifite umutwe uvuga ngo kosora. Uyu munsi rero ikintu tugiye gukosora ni ikivuga ngo ntugatinde ahantu hatari umwuka mwiza uhagije. Icyo ngicyo ni ikintu tugiye gukosora mu buzima bwacu. Ese kuki uwo mwuka, tugiye kureba impamvu mbega tugomba kudatinda aho hantu. Uwo muri kumwe rero ni Muzora Viera, ndi umufarumasiyen, nkaba ariko mfite n'ibindi nize nkanabikoramo byitwa drug design and biomedical science, bitwa nutrition and therapeutics, ndetse n'ibyo gutoza abantu uburyo bwo kubaho birinda indwara. Ibyo rero ni muri urwo rwego rero tugiye kuganira kuri urwo ruhererekane rw'ibyigisho, nizera ko bizabafasha. Ese bigenda gute muri uyu mwuka duhumeka? Bimeze bite? Ese umwuka ugera mu maraso ute? Bigenda bite? Ikintu cya mbere nababwira ni uko mu kirere hari imyuka myinshi, ariko uw'ingenzi cyane cyangwa ingenzi kurusha iyindi ni ibiri. Uwa mbere tunakenera cyane ni oxygene. Oxygene iri hafi 21% by'umwuka wose. Harimo azote igera kuri urugero rwa 78%. Hakabamo n'indi myuka mito nk'uwitwa gaze carbonique cyangwa carbon dioxide. Hakabamo helium, hakabamo yitwa argon. Iyo yose ni imyuka iba muri uyu mwuka duhumeka. Ariko uwo dushaka kuganiraho utugira akamaro cyane ni uyu mwuka wa oxygene. Umwuka dushobora kubura iminota 4 umuntu ntaba akiriho. Uturemangingo twitwa neurone two mu bwonko tugatangira gupfa, ibyo bita necrosis. Uwo rero urumva ko ari umwuka ukomeye cyane, umwuka ukenerwa n'uturemangingo twose tw'umubiri, ni umwuka ukenewe cyane. Urwungano nyamaraso rero rubona uwo mwuka oxygene ruwukuye mu bihaha, turawuhumeka tukawinjiza mu mazuru, wagera mu twumba duto two mu bihaha twitwa alveoli cyangwa alveoli. Utwo twumba rero nitwo habamo kubisikana k'umwuka wa gaze carbonique n'umwuka wa oxygene winjira mu maraso, natwe tugasohora umwuka wa gaze carbonique. Icyo kintu rero, ubwo buryo umwuka winjira mu maraso uciye mu nkuta, mu dukuta duto tw'utwo twumba duto twitwa alveoli, ni uburyo bita diffusion. Ni ukuvuga umwuka useseramo ukahita ubasha kugera mu maraso, maze amaraso agaca mu mutima ukayohereza mu mubiri hose, hanyuma tukagira umwuka mwiza. Ibi nibyo amaze kubasobanurira muri kariya kumba kitwa alveoli cyangwa alveoli. Ni utwumba twinshi tugera kuri 600,000. Ni utwumba twinshi turi mu bihaha. Ubwo rero hari n'uburyo tuza kubona duhumeka, ku buryo turiya twumba tw'amagana hasi natwo tubasha gushyikira uriya mwuka duhumeka, kugira ngo oxygene ibashe kugera mu maraso neza. Umwuka mwiza rero uboneka hanze, uboneka ku nyanja. Burya ku nyanja niho haba umwuka mwiza cyane, kubera ko ubundi oxygene 90% bya oxygene dufite hano ku isi biva mu nyanja, kubera utumera duto twaho twitwa algae dukora 90% bya oxygene dufite yose.
ariko nk'ubu turi ino ahantu hari amazi, ahantu mu bishanga, ahantu hari amashyamba, ahantu hanze haba hari umwuka mwiza kurusha igihe tuba turi mu nzu. Umwuka wanduye rero wo nawo uboneka ahantu hatandukanye, nko ku mihanda irimo amamodoka menshi, ahantu nko ku kibuga cy'indege haba umwuka utari mwiza wandujwe n'izo moteri z'indege na moteri z'amamodoka. Nk'ahantu hari inganda, ahantu abantu banywa itabi ugasanga hafunze mu bikoni, ahantu bafunga umwotsi ntusohoke. Ibyo byose bigenda byanduza umwuka, uburyo dushobora kuba duhumeka umwuka mubi tutabizi cyangwa tubizi. Ariko iyo duhumetse umwuka mubi cyane nawo duteza ibibazo bitandukanye. Hari ibibazo bishobora kuzaza kera nka za kanseri n'ibindi, ariko noneho hari n'ibiza uwo mwanya, nko guhangayika, ibyo bita anxiety cyangwa anxiety, ukumva urahangayitse utazi n'impamvu, ukumva urababara umutwe uruhande rumwe, ukumva ufite isesemi, ukaba waruka, ukumva uribyiringira amaso ntameze neza, wenda wiriwe mu kazi ahantu abantu banywa itabi hafunze, wenda ni mu gikoni, ukarakazwa n'ubusa, nabyo bibaho, ibyo bita irritability cyangwa kudahumeka neza. Ishami ry'umuryango w'abibumbye naryo ryabonye ko hafi miliyoni 2 buri mwaka abantu bapfa bazize utuntu duto bita PMs tuba mu mwuka. Ni duto cyane, dufite ingero z'uburebure babyita mikrometere zitageze ku 10. Ni duto, ntushobora gupfa kutubona n'amaso, ariko iyo twinjije mu mwuka wo mu bihaha usanga tuhise twinjira mu maraso, tukaba twaduteza ibibazo bitandukanye cyane, harimo ibyo bita stroke, aho muzabibona umuntu agize stroke cyangwa AVC mu gifaransa, ugasanga nk'igice kimwe cyagagaye, ibyo bita pararizi, kubera kononekara k'ubwonko, ahantu oxygen itabashaga kugera, bigatuma uturemangingo twaho dupfa, maze umuntu akaba yagira ibyo bita stroke. Indwara z'urwungano nyamaraso zikiyongera, ubwo ni indwara zo bita umuvuduko ukabije w'amaraso, indwara z'umutima, ibyo byose bikiyongera. Ikindi ku babyeyi, ku bamama cyangwa ku bagore bafite imyaka myinshi, ugasanga ubushakashatsi bwakozwe na Jennifer n'umudokiteri umwe bwagaragaje ko abo bagore bagira ibyago noneho byo kugira kugabanuka k'ubwenge, ndetse bakaba bagira n'ibyo bita dementia, cyo kuvuga ibintu bidahuye, ukamubaza nk'ikintu ukumva avuze ikindi. Ibyo byose bitewe na wa mwuka wanduye duhumeka. Niyo mpamvu rero burya nk'abantu bakuru tuba dukwiye kubashyira ahantu babona umwuka mwiza, kugira ngo tubarinde ibyo bibazo bishobora kuza bibatunguye. Ubwo rero dukwiye kwirinda umwotsi w'itabi, dukwiye kuba ahantu amadirishya akinguye, inzugi zikinguye, ahantu hari ibiti byiza, tukirinda kandi guhumeka, tukagira uburyo bwo guhumeka. Tugiye kubona mu kanya uburyo uhumeka ukaba wahumeka umwuka uhagije, kuko nk'ubu turi kuvuga, iyo turi guhumeka dukoresha santimetero kibe 500 z'umwuka gusa, kandi ibihaha byacu bifite ubushobozi bwo kwakira santimetero kibe 4,000. Bivuze ngo duhumeka 1/8 gusa. Ese ni gute ibyo 3,500, izo santimetero kibe 3,500, ni gute twazibona? Turabibona mu kanya uburyo dushobora guhumeka tukabona oxygene ihagije. Uwo mwitozo wo guhumeka turawubona mu kanya, kugira ngo tumenye twabigenza gute. Ikintu cya mbere ukora ni ikihe? Urambuye amaboko, ushobora kuba wicaye cyangwa uhagaze, hari nk'umuntu urwaye atabasha guhagarara, akaba yicaye ariko yemye. Ikintu cya mbere akora ni ukuzamura amaboko akagera hejuru y'umutwe, kandi akurura umwuka, akawusohora mu kanwa. Yakuruye umwuka afunze umunwa, akawukura mu mazuru, akawusohora mu kanwa asa nk'uwunama gato. Kubera cyagihe nzamutse gutya, natumye mu gituza haguka, natumye mu bihaha haguka, akabasha kwakira umwuka mwinshi.
ukumanutse nk'usohora bitumye umwuka ubasha gusohoka cyane. Ni ukuvuga cyagiye mwinjije kugira ngo winjire cyane mu kurangiza nsa nk'ukurura cyane nk'ushoreza kugira ngo ubashe kugera na hahandi muri twa twumba turi kure kugira ngo twumba twose twitwa alveoli twose tubashe kugeramo ya oxygene ninjije, ariko mu kusohora ngasa nk'ukorora kugira ngo na wa wundi wari usigaye nawo usohokane usohoke ushiremo. Ibyo bintu nkabikora inshuro 10. Nkaza kugerageza igihe mbonye umwanya ngafata ibintu bita pause cyangwa breaks, ndi ku kazi ngasohoka hanze ngakora umwitozo nkabona oxygene yanjye nkagaruka ngakora akazi. Hashira ikindi gihe ngasubira hanze ngahumeka nkuzuza wa mwuka wanjye nkagaruka ngakora akazi fite umwuka uhagije. Twirinde rero umwuka wanduye kugira ngo tugire wa mwuka mwiza uzaturinda indwara zitandukanye, umwuka mwiza uzatuma tubasha kugira mu mutwe mu bwonko hakora neza, umwuka mwiza rwose uzatuma amaraso yacu abasukuye, uturemangingo tw'umubiri dukora neza, duhumeka neza, tutagira ikibazo cya acide nyinshi mu mubiri, kubera ko iyo gaze carbonique irushijeho kuba nyinshi bituma dushobora kugira ibyo bita acidose respiratoire cyangwa respiratory acidosis, ishobora gutuma acide yongera, kandi acide yongereye bigabanya n'ubwirinzi bw'umubiri, acide yongereye umubiri ucika intege. Ibyo rero tujye duhumeka, twinjije umwuka uhagije, twinjize oxygene ihagije, kandi dukore ku buryo uyu mwuka duhumeka dutera ibiti biwuyungurura, hanyuma duhore tugira umwuka mwiza, duture kure y'amamodoka akunda kunyura, duture kure y'inganda, duture ahantu hari umwuka mwiza kugira ngo ibi byiza by'uyu mwuka bitaducika. Imana rero ijye idufasha dukomeze gufata insengero za mwuka neza, amagara mazima kuri mwese. Naho ubutaha mu ngingo y'ubutaha Imana ibahe umugisha kugeza twongeye kubonana.